Ashimwe bene data abakunzi mwese ba gahunda yacu hanurira umunsi wa uyu munsi turagendera mu kuva 10 umurongo wa 25 n'umurongo wa 26. Reka twasome. Mose aramubwira ati ukwiriye no kuduha ibyo dutamba n'ibyo twotsa kugira ngo dutambire Uwiteka Imana yacu ibitambo. Umurongo wa 26 n'amatungo yacu tuzayajyana ntihazasigara n'urwara kuko ariyo tuzaba dukwiriye kwendaho tukayoseshereza kuko ariyo tuzaba dukwiriye kwendaho kuyakoreshereza Uwiteka Imana yacu kandi ntituzi ibyo tuzakoreshereza Uwiteka tutaragerayo. Uyu munsi turavugana na Satani wari wafatiriye ubutunzi bwacu ko nta n'urwara agomba gusigarana. Uyu munsi ibyo wanyazwa bishumbushwa. Oh haleluya, uyu munsi ibyo wasahuwe Uwiteka arabigukubira, ukuboko k'umwanzi kwafatira ubutunzi bwe kuravunika. Mu izina rya Yesu Kristo, oh haleluya, wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Farawo arekura ubutunzi bwanjye mu izina rikome rya Yesu. Kuva 10 umurongo wa 25 n'uwa 26 nanjye ndavugira ku masaha uyu munsi yuko Satani wari warafatiriye ibyanjye, ukuboko kwawe kuravunika uyu munsi, maze ubutunzi bwanjye nongere mbubone mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo ngomba kubaho ndi umuntu udafite ubutunzi butambira Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti. Ndavuze ngo uyu munsi ni umunsi udasanzwe, aho amaboko y'ibihanda binsahura avunitse avunwe n'Uwiteka, aho amaboko y'imyuka mibi inyiba inyaga avunitse avunwe n'Uwiteka mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'Inazareti. Uyu ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka Imana nyir'ingabo ansumbushije n'ibyo nari naribwe. Uyu ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ari bungarurize iby'umwanzi yamize mu nguri nabyo arabimurutsa. Oh haleluya, ubutunzi nari narabuze, ubutunzi nari naranyazwe, ubutunzi nari naribwe. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka abugarurije, afashe kugakanuka Farawo, Uwiteka afashe kugakanuka banyaga, Uwiteka afashe kugakanuka abagome bari barafatiriye ubutunzi bwanjye, arabanyaze aransumbushije, arabanyaze angaruriye ibyanjye, arabanyaze abambuye icyo nari narabuze cyose izina rya Yesu. Oh haleluya, Satani n'abadayimoni ndabamenyesha ngo uyu munsi mu butunzi bwanjye nta n'urwara muri busigarane mu izina rya Yesu, ko ngomba kubaho mfite ibihagije, ntunze ibihagije bisesekaye, nkajya mbona ibyo ntambira mu Uwiteka ibitambo n'amaturo mu izina rya Yesu. Menyekana amasaha uyu munsi yuko nta n'urwara umwanzi wanjye Satani n'abamukorera bari busigarane mu byo bari baranyaze mu izina rya Yesu. Amen.